mwebwe muri bande ku buryo muza guhurura ntabwo urimo urabona ibikore abanyamakuru b'ibigori reka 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 ibyo se ni ibiki Não, mucyumba wambabariye tukaje musanzwe mubana se turabana kwara bukoze sister gena garutako turahantu ya turahagera turagira gute turahagira ahagana Yesu naha nga muri iki gipangi wanje niho mba baje turi mu gipangwa kamera ma rupa kimoduka buretse eh twabagize bakunzi bacha muguye eh Yes, najya ngusuzo kuri cyo Kigali 250 twizera ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye nyamuna turagukangura gukana subscribe like share ndetse na comment kugira ngo amakuru yose ujye yabona utagiye kuyashakisha of course ni cheke tuceke cuwa isi ya manager Kigali 250 turi muri ya gahunda yo kuvumbura nkuko mubireba turi mu mihanda myiza hano haruguru no muhanda wa mu Kigali ahangaha uzamukana roveje turi ahantu dufite amakuru hano mudamu umaze igihe kitari kinini ashatse umugabo ariko yatubwiye ko ngo iwe mu rugo yagiye mu kazi abaturage bakamubwira yuko umugabo we ngari kumwe n'undi mugore reka tumwegere kwanza tubwire Ase nta magambo menshi nshaka ngwino tugende njyewe atanancika barira umugabo wanjye bamaze iminsi bambwira yuko ncinyuma nkabigira ibya ibintu by'amagambo nyine urabizi bya bindi by'abagore ako ubu ngubu barambwiye ati ari kumwe n'umugore mu cyumba wambabariye tukaje musanzwe mubana turabana kwara bukoze ngwino uko afite agahinda kenshi cyane katumufashe twaje gusenya inkuta zanze gusenyuka twaje gushyira ukuri
twaje gushyira ukuri kose hanze katwigendere no musi biraza kugenda bite noneho yakamwana yandiye bifu ngo namuteje ngo mugore we ngo bigenda bite noneho ndi kumwe n'ubundi muvuye sista agenda garuta kwa turahantu ya turahagera turagira gute turahagera ahagana Yesu naha nga muri iki gipangi wanje nihomba tugenda tuyobore basi bakunzi bacu tugiye kuvumba noneho baratwica be twagiye turi mu gipangu cameraman n'upfaka imodoka sista wabanza wabere gato ihangana urajya ngo bancike ni hano mu bakunzi bacu bakunzi bacu bakunzi dore inkweto kumva nk'uko mubibona ahangaha kutajya kwa kagata n'umugabo wawe sister n'umugabo wanje sezerano none se sister ari byo tatangaga nyine eh burese gato tubaze n'abatu oya abaturage abaturanye ba hano n'abaturage oya burese umva umva ngo meze bitu cameraman sha bimeze fresh nyine sura n'umugore we sha no umugore we ariko nyine ukubibona nawe nyine nawe wahigereye nyine ubwo ari byo ibintu nyine byo mu rugo tuzuzaga yabonye ubimwuzurize ngo nago yakoraga akazi neza ngo aramaze ngo nago yamuryoherezaga rani ko yamubavuga aramaze icyumweru gatamuha ngo namwanga cyane ariko niwe muhamba ko ngo namuturanye muhamaga ngo nyine turebye ukuru twabimugezaho niko guhita aza kuriya nyine haza kwirebera rwagiye mu kazi mu gitondo umugabo ahita azana n'umugabo ntore sore kugeza gute murakoze cyane hirya gatoya n'abandi bajyama b'abaturanye meze bite umuze ntiyiruka urumva uramuniga niki uramu bebe mubakiza nibakomeza kurwanamo urumva nge nibirangaha baramaze iminsi tubatongana ntazi ibyo bapfa sinzire nawe ibintu bere ahangaha rero nawe uri umunyamakuru kumbi nawe wabagamo hano nge mba ahangaha tu ese ibintu ubonye nk'aho umunyamakuru biriya bintu urabona bikwiye koko njyewe ntago bikwiriye gusa ariko n'uriya mukobwa nawe ibintu aba yakoze ntago ari byo kubazi ko uriya afite uriya umugore we yarangiza akazana undi mugore angahe ni ikibazo gikomeye wasanga atarazi ko afite umugore birashoboka wenda nabyo ariko gusa ibyo byose yamubwije ukuri njyewe nari ndyamye numva urusaka angahe ni iki nibwo mbyutse rero aragira ati ntago amaze icyumweru amusaba akamwima
Dere ibintu by'abagabo n'abagore mu nzu ntiwamenye byarebye. Niba yaramwimye niba yababwiye ko yamwimye ubwo wenda yaramwimye. Barakoze cyane kandi reka ko biza kugira. Bakunzi bacye 150 baserera 8 mu nzu. Umva wa buretse gato buretse. Umva umva. Namashukanwa. Ntabyo kumbwira njyewe. Iyi ndaye yasotse. Iki kintu uri kurwanira urakize? Okay, n'umugabo wanje. Ndamukunda njyewe. N'umugabo wawe? Eh. Shana ni kintu ashoboye. Okay. Wakabaye utana mu rwanira. Se nago mu muryamanye. Kuryamana nawe ariko nta kintu ashoboye pe. Nago narinzi do. Umuntu ashoka mu rugo rwanje. Nagurutya. Nta bya sheri njye nshaka hano. Nuzi ariko subundi ararwana n'iki? Nuzi biki? Nakubwiye ngo nta kantu kariho nta kintu yifitiye none watsoke ntabwo nzi impamvu urimo urarwana isoko muri iki nakarabiye ibirenge nawe ariko se murabitsi Ariko buri ubwo abandi basinatwa ariko buri ubwo abandi nuko urabona umugore wanjye amazi imisi anyima n'ukuri ku Imana nabonye ambwira ko agiye mu ntara Mitambona ni mwanya wo kuzana. Harrison. Nubwa mbere nje rwose nzanye umugore kubera nyima. Nse kukiba umugabo wawe. Nta nisoni nakuri ubwo kihano. Kuri ubwo bugo ryaho ngaho. Ko atajya kwaka gatanya niba nyimwima. Ko atajya kwaka gatanya. Yasaje ngo ntagashoboye ikintu. Kwatajya kwa kagatanya. Kwanza ikintu amafanya abantu badukikiye mukomeza mutubwire. Uri amuntu uri mu nzu. Kwanza abanza soke. Nanye nago nabishyigikira nimba gira vuba ngerega nashatse kwisaidia nge nashatse kwisaidia kubera umugore amaze imisi njya nyima ndamusaba ndamubwira uragira ngo nambare iki Sheri wambabare kunzi bacu nago nuko cyavumba nuko ni wabitemba barira nuko Ese ubundi mwebwe muri bande ku buryo muza guhurura? Ntabwo urimo urabona ibikore. Abanyamakuru b'ibigo. Reka ibyo se ni ibiki? Reka. Iki? Twaje kwerekana. Nagarurwa abanyamakuru Buretse gato. Ariko burya nanahaguma nabyo urabizi nanahaguma kugira ngo mama n'umutepa ahita kwikira ari mu mutaza anyica ibiki ko ari byo namwe nabretse gato baramana oya ibiki ariko wawirwana niki koje gusana ibiki sheri uyu wigira umugore wawe ni iki umugore wawe ndeba azanya abana mama rije
Bakunzi ba Kigali 50 ntago byoroshye ni wa muvumburo ntago nzigira nanirwa kwerekana buri kimwe cyose abagomba gushya bakubwira ibiki abo ngabo bakubwira se ko ambwe kujye mu ntara aho ni mu ntara abaturanyara ma ujya mu ntara ariko ubundi wakuzwa wagira ngo ni umwana ufata Bajye mu rugo rutarurwa ihangana. Basi njye mbabari. Icyo kibazo cyanyu. Basi njye mbabari. Kuki wumva ku rugo atarurwanye kandi utabisi? Nkaye w'umunyamakuru. N'abaturage kwa bimwe. Isezerano mufitanye ni irihe? Ubwo nibyo. Tuganire hanze n'ukuri. Okay. Bakunzi bacu ntago. Ibintu ntago bizoroha kazi timo turakora. Umva niwongera kurwana. Ngangwe natuganire basi, ngwe natuganire nta kibazo. Ngwe natuganire nta kibazo. Musi kiganiro kiranze kameramana kanikiranga abanze kutuganiriza okay bakunzi ibacu nkuko mwabibonye uko byatangiye ntago byari byoroshye ko turacyavumbura tuba tugomba gukora akazi nkuko twiyemeje dukorera mwebwe kandi mwebwe uruhare rwanyu kureba ino video karangira iradufashije
Para o timbiche, não sai a caruque. Ei, não sai a caruque. Não me recaro no mundo, não vou não vir. Ei, não sai a caruque. Amor, caruque. Andi, não grave nenhuma. Vai. Bakunze bacu nago birangiye neza ngo tubaganirize nyine katwikomerezemo gutya nta kibazo kamerama nago baratwemera uramugarabije sana namba ko nigenje hari abantu barabe ndukora bakazana ngo mwenga mwenga mwe kayoga turavumbura kamaze kuba kwanza ambasaderi beze niko twanabivuga tujye twamuga nitubabaze umva nago byari byoroshye wala umva umugabo aracyari hano ngo tumuganirize muze tuganire njye ni ukuri kw'imana waje tukaganira aba bantu njye barananiye umugore yabyanze n'ubundi umugore yabazanye reka mbaganirize kuko tuganirize umugabo wenyine tuyicara wese duhagara ku idirishya dukore duhagaze agaranga ahantu hose umwerekana ariko bimeze bite urabona bimeze neza witwa nde bimeze neza njye nitwa Big Sasu Big Sasu ushatoka BJ yawo Congo nishatoka from Congo sasa vipi poa ishidi natokea wapi ishidi natokea mke wangu hataki kunisikia nikimlomba kitu ananiima nikimlomba kutomba anakatala ananipigapiga magoti ananipigapiga konongo najua nini ulishawaleta mwanamke mwingine ukamuleta kunyumba hapa mi nilimuleta bibi yangu anidanganya akaniambia aseme anaenda mwingine karere mwingine karere sasa mukandi karere sasa mi nikaona hivi anamaliza sikuwa na niima niko namlomba na niima nikasema acha nilete mwingine kunafanya hivi ni kitu gani kuna kufanya hivi maki na tafsiri kutomba sasa ngo mumaze igihe gitoya musezeranye n'amezi abiri cyangwa atatu ntabwo mbizi njye yampamagaye arambwa ati nabonye uri umuntu ukunda kuvumbura ushyira kuri hanze ngwino umfashe basi tubyereke n'abanyamakuru nitunatana basi abantu bazare ko nta ruhare runini mbifitemo kubera iki wifashe ugafata inda y'agasozi ukayizana ku buriri bw'umugore wawe njye impamvu nayizanye umugore aranyima none kunyima njyewe ibana ndagenda nkapfa burundu rega umugabo nawe bakeneye ibyo biryo ibyo biryo tuba tubikeneye kugira ngo wenda bitubyibushe wenda binaduhe umutuzo tunabyare n'akana ariko wenda musaba akanyima none ngo nkibaza se ni impamvu yihanyima mitanza n'undi uri bubime iyo umujyana muri hoteli cyangwa ahandi oya njye nabonye kumujyana muri hoteli biri bu hari kure oya nabwo ari ubushobozi njye Big Sasu ndabufite bwo kwishyura lodge nshobora no kwishyura abantu 500 nkabishyurira lodge ariko rero impamvu nashaka kumuzana mu rugo nuko umugore wanjye yari yambwiye ati agiye mu ntara mvuga ati ko agiye mu ntara reka nzane umwana nanjye nikoze mutere bivumbikisha njye nari ndimo kuvumbika mpita numva araje arambihirije ubu apfubirije uriya mwana uramukwandaya nakurara ubwo ari n'umugore baravuze ngo ufite akantu kangana gore iki ubundi impamvu bavuze ko mfite akantu kangana gutya nubwo ntabwo nayishyiramo neza nari nkiri gushyira umutwe wayo nkikubitaho umutwe wayo mpita numva umuryango barawusunitse ubyakira uti ibintu bibaye ibintu bibaye rwose ntabwo nzongera uriya mugore kumuca inyuma ndabona ari danje kuko afite imigeri igihe turi mu bisheke none se kuki wagiye mu nzu ntunafunge uzi nari nisanzuye nzi ko atari buze yagiye mu ntara abaturanyi ba nibo muhamagaye bariya bari hakurya hari umukobwa witwaga niwe wambamagaye uramubwira icyo uriya mukobwa uriya kuri marakureye sisita biro tumubwiye ni ukuri kw'imana ntabwo mukubita dukeneye n'amakuru nimba yamubwiye ubwo ari byo sisita
tubwire rata imeze bite eh ahanga hari habereye amabara bya danje numvaga bitari ngombwa kubyihangana eh twamagara nyiruruko byari ngombwa abagabo nkaba ngaba bakora nk'ibingibi kuri wowe bari basaka umugabo wapi nago ndamushaka kuri wowe bigoye yisoma ibintu bibone eh ibintu byo gucinyuba ntagara ibyiza tale Tanzia. Wabwira iki abantu badukurikiye ndetse nabari nabategarwa nabagabo nkaba ngabari. Yes, nk'abantu badukurikiye byo bangombwe yuko guca inyuma uwo mwashakanye bitari byiza. Ko babireka mbese uwo mwashakanye uba waramushimye umukunzi. Ntahagari ngombwa ngo umuca inyuma. Ariko ikibazo kiriho cyanabayeho kugyangaza n'undi mugore ngo nuko yaramaze icyumweru namusaba akamwima. Ako se amwima gute? Yaramushatse. Yara mushatse amwima gute cyangwa namupfubye ubwo no bufubye adanje aba yamupfubirije byo ndabyumva nakoze cyane bakoze gutanga makuru wabyumvishije nokuri ku imana nge gukora uriya muti nge ndavuguta neza nkavuguta neza kuburyo wundi kuvugutira mu rwandi kuvugutira ahita yumva ageze muri Canada cyangwa ageze iburayi kuko nge nago njya ntwara imodoka ngo ndi kuyijyana iburayi ngo nyishikirize mu Bugande ngo ibe ingwizime nge ndakomeza ngayicana byaba ngombwa ngayicanira ikagerayo none se wenda reka tugere ku musozo madamu yarakaye turaza gusubira ture ko yemera ko tugane ko nibyanga tuzone twari kiri kiganano muri kumwe mwatuje tumenye ko byagenze n'abantu badukurikiye abafana bacu dore ko nanga muri abastari tuzabe ko byagenze ubundi ngo mwamenyane muri filimi niye filimi mwamenyane muri cash comedy twabundi twamenyaniye muri cash comedy dukorana cash comedy no kuvuga n'abantu bose batuzi batuzi muri cash comedy uriya mugore naramukunze kuburyo numvaga namupfira ariko namusaba ku bintu bye byibanga akakubita gutyo shafite rikibona kandi rabaze ne wenyana n'ikibona fite kirya kibona n'icyo mbansha gakuta mazuru yangana basi wirira birira ibi ni kibiri hano se Bagusenye bagusiga bya birangiye. Eh, none se urabona uriya mukobwa waje. We yaje afite iterambere. Ari muri digitali. None digitali yiwe. None ntabwo yakoze neza umugore se ntufate. Yanga. Ntabwo byoroshye hakomera komera komera. Yego. Nukuri kwimana mu munsi abiri mbabazi. Katye kumusembaza n'ibyanga tuzahangira tubashake tugane mu meze neza. Wakoze. Reka madamu sara twemerera none nyirirugo nawo namugana kubita tumuganirira madamu turaganira nge ibyo navuze birahagije nta n'ikindi namurengereza ngo nta kindi rwose numva nshaka kumva kamera mari komeza ngo nguki wakihangana basi asubu wakwihangana wowe ari wowe wakwihangana yasumye Yarasume twabonaga wa mugara yambaye na isi yambaye. None se ubonye urugamba ndwanye? Urarubonye ariko? Hari ibintu ni bibiri. Nge nta yakazi kanje. Bambwira ngo umugabo ari gusambana. Ubu ngubu business yangi iri gupfa. Ako reba do ndebere. Hari n'amacupa n'ibicyako. Biyakiye. Ngo ikibazo waramwimye. Kubera iki wimye umugabo? Bwira abantu badukurikira impamvu. Ibyo ntago nshaka ngiye kubivuga. Sinshaka kubivuga kuko nta muntu wanyinjira mu rugo yagiye kunkira mu mategeko azi uko ari nge mugore ushoboye ntabwo uri umuna ako si byo nibiki abagabo ntimuzi ukuntu mwisobanura kweri none se ibyo ari kuvuga nibiki ibi ngibi birakwiye ntabwo bikwiye ntabwo bikwiye habe na gato kuko ubu ngubu ngiye kuba ndetse akazi kanjye mfunze n'urufunguzo nka kwihamagarira ukeka yuko ibintu byanjye birimo birapfa kumbi ngo ufite umugabo ariko umugabo ngo aramubwiye ko giye mu ntara uriya mukobwa twaganiriye nyine nge nashyizeho maneko yari wa mugabo buruko mvuye mu rugo ngo hano haza abakobwa ati nkababwira ibyo namagambo bya bindi nyine by'abagore iki ukavuga ati umugabo wanjye muramusebya ariko njyewe nabwiye uriya mwana w'umukobwa hariya namubwira uzancungire kuko nubona yinjiye ni nayo mpamvu naguhamagaye nkakubwiye uzahora uri standby umunsi nzaguhamagariraho uzahituza kimironko mita mbwira umumotari nkoreye neza
mana yanjye sinzi icyo nakwitura. Uraza kongera gusubira n'umugabo wawe wenda ugiye kwahukana biragenda bite? Icyo ntago mbizi, amategeko niyo azadukemura. Ariko yagusabye imbazi n'ushaka umubarira. Ubu ngubu nta kintu nagusezeranya nshuti. Aratubwiye ngo mbazi banyamakuru ngo munsabire imbabazi wamubabariye. Nta kintu nagusezeranya. N'umusore bumuhe n'umusubirana mu gitanda. Nta kintu nagusezeranya ubu. Ese ari wowe? Umuntu agusabye imbabazi umufatiye mu gikorwa wahita umubabarira. Ndabibabaje n'ubundi ntago ari byiza ariko abantu badukurikiye ntago bintu bikwiye kuba ntago wenda namwe bakobwa cyangwa nawe mugabo ntago bikwiye ko wajya mu rugo rw'umugabo mugenzi wawe ngo ugende ngo usambanye umugore we nawe umugore ntago bikwiye kujya ku gitanda cyangwa ku buriri bw'umugore mugenzi wawe. Uranyemerera tuzongere tubasure dutuje mwicaye tuganire. Nta kibazo pe, nta kibazo kuko narakwitabaje urantabaye. Icyo nashakaga kumenya ndakibonye. Ariko ngo ubundi ngo mwahuriye ngo muye filime nibirebire nibirebire ura mugabo twarakundanye mu bya cash comedy biki turakundana dukora n'ubukwibaze biba bibabaje cyo kambara katuganye. Kanje yo nta kibazo. Nta kibazo mubanze mu ntambe n'umwanya mbanze ntuze kuko ndajagaraye mu mutwe pe. Ya. Bakunzi bacu nyine nangije yabimbabaje ariko nta kundi nyine no kuba bikwiye kugenda gusa twaze gusenya inkuta zanze gusenyuka twaje gushyira ukuri kose hanze kamera ku buriri bwose bashyize babusambaguje ibintu tubona duhura nabyishe ko mana uzaturinda imyaka wenda tukabura n'ahantu hose. Ni nk'akantu nabonye ahantu Nyamirambo umuntu ngo bamutege mu 5 akavamo imyenda akambara ubusa ibi byose byiriwe binkasira n'ibi birankasiriye mwabonye ukuntu bamwirukankanya arirutse mudamu sha ihangane disi tutumwihangane ho gato reka dusoreze kuri kino kereka mama tuzongere ubutaha tugiye kureba ko tuganira madamu aremeye harya kemera n'umugabo akanga twebwe ntabwo tuzananirwa. Subscribe like share ndetse na comment sharinga kwanza dusharinge buri wese tumenye ubabwira ati Kigali ugasiga kanya 50 yaje iziye igihe nicheke tucheke cyane saka manager kuri kamera ni kumwe na Dani ni cameraman mwiza cyane ukeneye ko twanakwamamariza hasi hari nomero uzayihamagare buri kimwe cyose nimba n'amakuru ukeneye tuzakugeza dusura abantu bagiye batandukanye mu bice bigiye bitandukanye tukabereka buri kimwe cyose kuri kiriya iyi ni video igiye gukurikira.